nagarutse kuri za video zanjye z'ubwenge za buri munsi ndabasezereje kuri munsi tajye mbahereza. Uyu munsi rero ngiye kukubwira bimwe mu buryo wakoresha ushaka kugira ngo uhamagare Uwiteka cyangwa se uhamagare ukoresha amaraso ya Yesu Kristo cyangwa se uhamagare Yesu Kristo kugira ngo aze mu buzima bwawe kandi ibintu birusheho kugenda neza. Ibi nibyo tugiye kurebaho muri video. Ese waba warigeze ukanguka buri gitondo ukumva ufitemo imbaraga zidasanzwe kubera kubizi neza ko urinzwe, ukumva kutewe n'imbaraga kandi imbaraga urinzwe nazo ndetse utwikiriwe n'amaraso ya Yesu Kristo? Icyo gihe niba warigeze wumva ko ubyutse mu gitondo wumva usa nkaho urinzwe n'amaraso ya Yesu Kristo, ibyo biri mu gisobanuro cyo kuba uri guhamagara amaraso cyangwa se ufite ukuntu ujya uhamagara amaraso ya Yesu Kristo akaba kuriho cyangwa se akaba ateye muri wowe. Nk'uko tubisanga mu gitabo cyo muri Bibiliya cyangwa se tubisoma muri Bibiliya mu gitabo cy'Ibyahishuwe ibice 12 umurongo wa 11, aha niho Bibiliya idusobanura byinshi ku bijyanye n'amaraso ya Yesu Kristo n'agaciro kayo. Umurongo wa 11 Ibyahishuwe ibice 12 umurongo wa 11 haragira ati, nabo bamunesheje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo, nibakunda amagara yabo nibanga no gupfa. Umva ukuntu abahamije Yesu Kristo bitewe n'amaraso, hano Bibiliya itubwira neza uburyo ki amaraso ya Yesu Kristo abasha gutsinda amaraso y'umwana w'intama. Ndetse ngo ntabwo bigeze bikunda, ubwo bakunze ntabwo bigeze babasha kugira ngo bikunde kuri urwo rwego rwo bakunze byanditswe. Nk'uko hano bigaragara neza rero bitwereka ko amaraso ya Yesu Kristo ni intwaro yo gutsinda, niyo maraso dushiye kuba twakoresha kugira ngo tubashe gutsinda. Niba nawe ushaka kugira ngo ukomeze utsinde n'uburyo ki wahamagara Yesu Kristo ukabasha gutsinda, ndetse mbere na mbere ni uguhamagara amaraso ya Yesu Kristo ukabasha kuyaha agaciro ndetse kugira ngo ubashe gutsinda nk'uko Bibiliya ibitubwiye hano. Niyo amaraso ya Yesu Kristo abasha kuba yatuma utsinda urugamba urimo. Bivuze ngo rero kugira ngo wahamagare amaraso ya Yesu Kristo ndetse uburi kuzana imbaraga z'igitambo cya Yesu Kristo yabashe kuba yatsindisha urupfu, ibyaha byose na Satani, kuko bira nibyo byabashe gutuma Yesu Kristo abashe gutsinda umwanzi Satani. Ibi ntabwo bisobanuye ko kuba ubwawe waba uri guhamagara cyangwa se uri guhamagara amaraso ya Yesu Kristo, ibyo bivuze ngo ni ijambo gusa guhamagara, ahubwo iri jambo ngo kece mu cyongereza ni plead, iri ni ijambo rituruka mu kigereki bita parako cyangwa se paracho. Ibi bisobanuye ngo guhamagara cyangwa se kugirana andi uburyo ki wagera mu masezerano ya Yesu Kristo umuhamagaye ariko cyangwa se kumwinginga kugira ngo aze mu buzima bwawe, ni nko guhamagara guhamagara amaraso ya Yesu Kristo ngo ni uguhamagara imbaraga, ni uguhamagara ubutware, noneho bukazira muri ya maraso ye kuko ariyo yakoresha abasha kurisha umwana Satani akari utangira gukorera mu buzima bwawe bitangaza bikarushaho gutangira kuba, ndetse akaza kuba yarangiza akazi kose nk'uko yabisoje ku musaraba. Igihe Yesu Kristo yamenaga amaraso ku musaraba, yahamenaga agamije kugira ngo adutabare, aturinde, ndetse abashe no kutuneshereza. Nk'uko tubigaragarizwa neza mu gitabo cyo kuva ibice 12 mu cyongereza ni Exodus 12 chapter 12 noneho verse 13 cyangwa se kuva ibice 12 umurongo wa 13. Aha nanone niho Bibiliya ibiza kubitubwira neza, iratubwira ati ayo maraso azababera ikimenyetso ku mazu murimo, nanjye ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho ntacyo nta cyago kizababaho ngo kibarimbure ubwo nzatera igihugu cya Egiputa. Aha ni igihe Imana yabwiraga Abanyayegiputa ko bagomba kuba bashyira amaraso kugira ngo Imana ibashe kuba niramuka ihanyuze bagomba gushyiraho amaraso y'intama kugira ngo Imana munsi izabiciye hano cyangwa se izabiri guca ku miryango yabo hatazagira uhora n'icyago cyangwa se uhora n'ibyago mu bundi buryo. Ibi rero nk'uko Bibiliya bitubwira neza itwereka ko iki gihe byari mbere y'uko igitambo cya Yesu Kristo gitambwa, ndetse Imana ibereka ko amaraso ya iki gihe bakoreshaga amaraso y'umwana w'intama udafite icyasha, ndetse nk'uko hano bagombaga kubikora, ndetse aho tubonera ko amaraso uyu munsi twamaze guhabwa cyangwa se amaraso ya Yesu Kristo yamaze kumena, ni amaraso noneho yo
kitameze nka cyaje utambo cy'inama basabwa koko buri gihe mu gihe agiye kuza ibyo bintu bishobora kuba bagikenera ubwo hazaza igitambo kizatwitangira ku buryo kitwebwe mu buryo bw'iteka buzaba bivuye ko uzabyizera kuzizera umwami Yesu Kristo umuntu wese azahabwa ububasha n'imbaraga zo kunesha umwanzi. Birashoboka ko naba natangiye ikiganiro utari kumva neza ibyari byo, ariko umuntu utarakira Yesu Kristo cyangwa se utaramwe utaragira ngo umwemere cyangwa se umwemere mu mutima wawe wemere igitambo yagutambiye, biragoranye ko wabasha kuba hari ukuntu wabasha kumwinginga akakuneshereza mu gihe utaramwemera kandi utaremera cya gitambo cye. Nkuko Imana hano yabikubwiye neza ibikubwira ko ndetse iki gitambo Abanyayisraheli Imana yari babwiye kugira ngo aba bana ba Isiraheli cyangwa se abo nakita ngo Abanyayisraheli abazashyire amaraso y'intama ku nkuta zabo byari uburyo bwo kwirinda. Ibi rero bitwerekana uburyo cy'amaraso ya Yesu Kristo noneho yaje kuraho ibindi bitambo byose byasaga nk'aho Imana yakeneraga ahubwo iha noneho yesa igitambo Imana yishimira icyo gihe ndetse abasha kutuvanaho icyaha cyose cyari kiri kuri twebwe umunsi twese dufashe umwanzuro kuba twabwizera. Niyo mpamvu rero mu gihe ufashe umwanzuro ukaba wahamagara amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo twicyure ubuzima bwawe, ugatangira kugira ngo uhamagare aya maraso, uburi gukurura, uburi gushaka uburinzi buva mu ijuru, divine protection, nicyo uburi gushaka, uburi gushaka uburinzi buva mu ijuru, uburi kwemeza ko nta ndwara nani ndwara yabasha kugutinyuka mu gihe uri muri Yesu Kristo, kandi kabare n'izaje zose nta nicyo zagutwara. Ikindi mba nkubwira hano ni kukubwira ngo aho uburi kwemeza ko nta ntwaro nimwe yaremewe kuzakurwanya izagira ikigutwara. Nkuko tubisoma mu gitabo cya Izayi ibice 54 umurongo wa 17, aha muri Izayi niho Bibiliya bitubwira neza, Imana ibitubwira ikagira iti intwaro yose yakoreye kundwanya ntizabigeraho, ururimi ruzamagurukira mu rubanza uzarushinga ikinyoma, nguwo umugabane uzigamiwe abagaragu b'Uhoraho, ngubwo uburenganzira mbahaye, uwo ni Uwiteka ubivuze, Uwiteka Uhoraho ubivuze. Anakubwira ko nta ntwaro n'imwe yacuri kuzakurwanya izagira icyo gutwara. Icyangombwa ni ukugira ngo uhamagare amaraso ya Yesu Kristo aza kurinde, aza abange nawe, kandi urushe kwizera kandi wemere ko cya gitambo burya yatanze ntabwo ari icy'ubusa. Wibuka ko nta ntwaro n'imwe yacuri kuzakurwanya izagira icyo gutwara mu gihe uri kumwe na Yesu. Uwo niwe mugabane wabiringiye Uhoraho. Amaraso ya Yesu Kristo abasha kugira ngo atweze, akabasha kutubabarira ibicumuro byacu. Nkuko turamutse tubisomye muri Yohana wa mbere igice cya mbere nanone umurongo wa 7, naho Bibiliya ibere bitubwira neza tugasoma umurongo wa 7 aragira ati ariko rero iyo tugendeye mu mucyo nkuko nayo iri mu mucyo, tuba dufatanije ubwacu kandi n'amaraso ya Yesu umwana wayo atwezaho ibyaha byose. Ndahasubiramo Yohana wa mbere murongo wa mbere gice cya mbere murongo wa 7, sorry, Yohana wa mbere gice cya mbere murongo wa 7 aragira ati ariko rero iyo tugendeye mu mucyo nkuko nayo iri mu mucyo, tuba dufatanije ubwacu kandi amaraso ya Yesu Kristo umwana wayo atwezaho ibyaha byose. Bivuze ngo amaraso ya Yesu Kristo niyo yonyine ashoboye kuba yatwezaho ibyaha byose bikagenda burundu. Iyo wakira Yesu Kristo ntabwo uba ugifiteho kugaragarwaho umugayo na bya byaha byose biba birangiye. Ukimara kwemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza kuri wowe, iyo ukimaze kugira ngo uhamagare amaraso yabashe aza kurinde, kuko tumaze kumenya ko amaraso ya Yesu Kristo niyo atwezaho umugayo byose n'ibyaha byose. Rero abasha kudukora ibyo byaha akanatubabarira ibyaha byose, tukabasha kugendera mu mucyo nyine nk'uko Imana nayo ngo iri mu mucyo nk'uko hano ibivuga, ya maraso ya Yesu Kristo akabasha kutweza no kudukuraho ikibi cyose. Bivuze ngo rero umunsi uzaba uri gusenga winginga usenga Imana urimo winginga Uwiteka, inginga amaraso ya Yesu Kristo aza gutwikire, kuko niyaguhuza ari Uwiteka. Kandi ugomba kumenya ko amaraso ya Yesu abazabasha kugukuraho uko gukiranirwa kwawe kose, ndetse arushaho kukweza
ndetse ujye ugaragara imbere y'Imana uri umuntu wejejwe buri make iyo amaze kwakira Yesu Kristo ubufite Yesu muri wowe Yesu n'ubu kugaragara muri wowe ndetse nabikubwiraga niba ushaka kugira ngo uburinzi bw'Uwiteka bukubeho niba ushaka kugira ngo ujye ugendera mu kuri kw'Uwiteka ndabizi uyu munsi hari ibyo ndi kuvuga hari ibyo ndi kukubwira ukaba uri guca mu bibazo byinshi ariko urifite Yesu iyo ufite Yesu muri wowe ibyo bintu byose habamo igihe ndetse habamo gukomezwa haba no kugira umunezero n'ibyo byose waba ubirimo ukabuzi ko byanze bikunze n'ibyo byose urimo amaraso Yesu aribuze kugutsindishiriza mu byo urimo byose kuko niyo yabasha kunesha ibiribyo byose niba uzi ko Yesu yanesheje urupfu ukabuzi ko yanesheje ibishoboka byose ibyo byose akabasha kubicamo kandi akavuga ko tugomba guca mu nzira nk'iye guhamagara amaraso ye niyo yabasha kudushoboza ibyo bintu byose hamwe n'umwuka wera amaraso Yesu Kristo abasha kuduhereza kugira ngo tugere imbere y'Imana kandi tugere mu buryo bwejejwe dusomye mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 10 umurongo wa 19 kugeza ku murongo wa 20 haragira ati nuko bene data ubwo dufite ubushize bw'ubwoba bwo kwinjizwa ahera cyane n'amaraso ya Yesu tunyuze mu nzira yaduciriye shya kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze ariwo mubiri we umva ijambo ry'Imana uko ritubwira nta n'ukugera mu ijuru ariko dukoresha amaraso ye udafite amaraso n'uzayinjira mu vandi ibyo bimenye nk'uko bibiri bikubwiye neza duhinduka ibyaremwe bishya ibya kera byose babishize nk'uko hano bitubwira rero aya maraso Yesu niyo abasha kuba yaduhereza kuba ubwacu tuzi imbere y'Imana imbere y'intebe y'Imana y'ubuntu bwayo tukabasha kwakira imbabazi tukabasha kwakira ubuntu bwayo bubasha kudufasha mu gihe cyagiye tubikeneye muri wa munsi tuba twinginga mu gihe wumva ukomerejwe mu gihe wumva uremerwe hamagara inginga saba amaraso Yesu Kristo amaraso ya Yesu Kristo abashe kuza mu buzima bwawe kuko n'imbaraga zibasha kunesha n'imbaraga zibasha gutuma ya masezerano Imana yaduhaye usabasha kuba yabamo kandi ibyo bintu byose ukabikoresha harimo no kwizera kugira ngo urindwe n'amaraso Yesu Kristo ibyo byose ugomba kubifashishwa muri kwizera kuko kuyasaba n'imbaraga n'ubutware muri ari amaraso Yesu Kristo harimo kutwibutsa ko tutari twenyine ahubwo dufite intsinzi muri Yesu Kristo mu gihe duhamagaye mu gihe turimo dusenga dusaba muri Yesu Kristo dusaba na Yesu ubwe ndetse hari n'ibindi bintu bitanu mbere na mbere kugira ngo ubanze umenye ko amaraso ya Yesu Kristo ubwayo kuyamenya ni ikimenyetso iki kimenyetso kibasha kuba cyakwemeza ko imbaraga za Yesu Kristo ziri ku buzima bwawe ibintu byose nk'uko bibivuga cyangwa se nk'uko tubibona mu byanditswe babigaragaza ko ibyo bintu byose biri ruhande rwa byose bigenda bikwereka ko ibyanditswe ndetse nk'uko biduhamiriza bitubwira ko imbaraga ndetse n'uko dukomeje kubitekerezaho imbaraga za Yesu zituriho ikindi cya kabiri kizakubwira ko kikwereka ko amaraso Yesu Kristo yakugezeho uzavuga n'ubutware ndetse mu gihe uri guhamagara amaraso Yesu Kristo ibi ngibi ugomba kubikorana ubutware wibuka ko uri guhamagara imbaraga za Yesu Kristo cya gitambo yatanze ibyo ugomba kubimenya icya gatatu ugomba kubigerageza kandi ukabikora hahantu hose uri ahantu hose waba uri ukinginga amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo abashe kuba yaza kuri wowe ndetse yaza ku muryango wawe mu gihe ufite ibibazo mu bijyanye ibibazo byinshi bitandukanye ku muryango ibijyanye n'ubuzima bwawe ibijyanye n'ibibazo by'amafaranga ibijyanye n'uburinzi bw'Imana ushaka ko bukubaho ibyo ushaka byose ndetse ibikuremere byose ibyo byose wabihamagara uhamagara amaraso ya Yesu Kristo akaza ku buzima bwawe kuko n'ubutware n'imbaraga byose biza kugukorera ikagukora ibitangaza mu buryo bikomeye icyakane ni ukubihuza no kwizera ukaguhuza ndetse n'aya maraso yawe iyo ubihuje no kwizera ukizerera mu mbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo ibi byose bizabasha kukuzanira ko bya bintu wifuzaga bya bintu wari ukeneye niba uri mu kwifuza kujyanye n'uko Imana ishaka ibyo nibwo bizatangira kuba mu buzima bwawe bigatangira kugenda nk'uko bikwiriye niyo mpamvu ari umuco rero ugomba kugira we nk'umuntu usenga guhora usabira mu maraso ya Yesu Kristo cyane cyane mu isengesho ryawe
sengesho ryawe nirigomba kuburamo iri jambo ko ugomba gusaba kamaraso Yesu Kristo aza akagutwikira kabariyo abasha kukuneshereza ku munsi wawe ukugoye usaba uburinzi bw'abako bukubaho. Reka mbere na mbere rero unyuma yuko maze kumenya ibi ngibi umaze kwinjira muri ibi byose nk'ibi nkubwiye reka twinjire mu mwanya w'isengesho kadusengere hamwe. Data twese uri mu ijuru, jya imbere yawe iki gitondo n'umutima wuzuyemo kunyurwa ndetse n'amashimwe. Ndagushimira ku bw'Imana y'uyu munsi mushya wongeye kumereza n'imbabazi zawe ndetse na buri gitondo cyose ugonda kumereza. Ndashimira ku bw'amaraso yawe igiciro. Yesu Kristo nkwikira. Nyagasani ndagushimira ku bw'urukundo rwawe ndetse no kuba uruwo kwizerwa. Ndagushimira ku bw'igitambo Yesu Kristo watanze ku musaraba ku bw'amaraso yawe wamennye kugira ngo ubashe kuncungura, kundinda ndetse n'insinzi yawe. Nyuzwe no kuba uyu munsi ndi kubasha guhamagara izina ryawe ukabasha kunyumva. Ndimo mpamagara amaraso yawe Yesu Kristo kugira ngo aze mu buzima bwanjye. Data mu ijuru, ninginze amaraso Yesu Kristo kugira ngo aze ku buzima bwanjye. Uyu munsi ndavuga nti ntwikiriwe ndinzwe n'amaraso. Ijambo ryawe rivuga mu gitabo kibyahishuwe ibice 12 umurongo wa mbere, nabo bamunesheje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo. Ntibakunda amagara yabo, nibanga no gupfa. Ibyo niyo maraso mvuga mamagaye kugira ngo bashe kuba mu buzima bwanjye nkuko isezerano rye ribivuga hano. Nkuko nanone watsezeranye isezerano rye rimbwira riti nta ntwaro n'imwe yacure kuzandwanya izagira ikirwara, nkuko byanditswe mu gitabo cyo cya Isaya ibice 57:17. Ndetse ndasaba kugira ngo nyoborwe n'amaraso ya Yesu Kristo, yaba mu bitekerezo byanjye, mu marangamutima yanjye. Ndagira ngo ngire mu bitekerezo byuzuyemo Yesu. Ndagira ngo ibitekerezo byanjye, ibyari byarantwaye bugwate, kutubaha n'ibindi byose, ndagira ngo byose amaraso yawe abikureho, ahubwo ndushiro kubaha Yesu Kristo ndetse nubahe n'ijambo ryawe. Nkuko byanditswe mu gitabo cy'Abakorinto ba 2:10:5. Aho uratubwira uti dukubita hasi impaka n'ikintu cyose gishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana, dufata miri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. Ninginze amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo aze mu mubiri wanjye, aze kuri njyewe. Ndetse ndavuga ko inguma ze ndetse no gukubitwa kwe kose ariho nabashe gukirira, nk'uko byanditse mu gitabo cya Isaya 53:5. Yarakomerekejwe mbasha kuba ariho nyirirwa, haranditse hati Isaya 53 umurongo wa gatanu. Nyamara we yahinguranyijwe kubera ibyaha byacu, ajanjagurirwa ibicumuro byacu. Igihano cye cyadukomore amahoro, ibikomere bye tubikesha umukiro. Yarakomerekejwe ndakira, amahoro yose dufite tuyakesha inguma ze inkoni yariye. Nakiriye gukira mu mubiri wanjye wose. Ndinginga amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo aze ku muryango wanjye. Ndagira nti turarinzwe, dutwikiriwe n'amaraso ya Yesu Kristo, nk'uko byanditswe mu gitabo cyo kuva 12:3. Ayo maraso azababere ikimenyetso
mu mazu yanyu nanjye ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho nta cyago kizababaho ngo kibarimbure. Amaraso Yesu Kristo arandinze, niyabasha kunsindirishiriza, niyabasha kwangiza ibindi byose ibyari bigamije kurwanya byose umwami wanjye azabinkuriraho. Magaza kuri iri sezerano wampaye, ndavuga ngo nta kibi kizigera kibasha kunyegera. Data, ndakwinginze ko amaraso Yesu Kristo abasha kuza iwanjye buhira. Ndavuze nti iwanjye hari amahoro, haratekanye, niho buhungiro, nk'uko ijambo ryawe ribivuga muri Zaburi ya 91 umurongo wa mbere, aho ugira uti uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndarinzwe ubwo ndi mu gicucu cy'ishobora byose, misemo gutura mu hantu hawe hibanga, misemo kuba munsi y'igicucu cyawe, misemo munsi kuba mu munsi y'amababa yawe. Ninginze amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo aze mu mikorere, mu butunzi bwanjye, mu byo nkora byose, kuko ndi umunyamugisha, nahawe umugisha nawe nk'uko ijambo ryawe rivuga mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice 28 umurongo wa 12 haragira hati: Uwiteka azagukingurira ijuru ububiko bwe bwiza ngo ajye akuvubira imvura mu bihe byayo, aho umugisha imirimo ikuva mu maboko yose. Uzaguriza amahanga menshi maze ntuzayaguzaho. Yesu Kristo, ndagira ngo bane nanjye nk'uko bivuga kuzamvubira imvura mu gihe cyawe gikwiriye. Umugisha wawe ndagira ngo urusheho kumbaho. Magaza kuri iri sezerano wampaye, ndavuga nti akazi kanjye nahawe umugisha, ubutunzi bwanjye burarinzwe. Ndinginga amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo aze mu mibanire yanjye, ndagira ngo abashe gutura muri njyewe urukundo rwe, nk'uko abivuga biri mu ijambo rye riri mu gitabo cy'Abefeso ibice 3:17, naho uragira uti: kandi ngo Kristo ahore mu mitima yanyu kubwo kwizera, kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamye. Ndagira ngo mu rukundo turimo ndetse n'ahankomeze. Magaze kuri iri sezerano Yesu Kristo, ndagira ngo ube mu mitima yacu, ushorere imizi muri twebwe no mu rukundo rwacu na bagenzi bacu. Umwuka duhumeka mu byo dukora, kugira ngo turusheho kumenya urukundo rwa Yesu Kristo rubasha kuba muri twebwe, n'umutima wuzuyemo kumenya Imana. Magaze kuri iri sezerano ryo kuvuga ko mu rukundo rwanjye usuzuzamo ubuntu n'urukundo rwawe. Ndinginga nanone amaraso ya Yesu Kristo kugira ngo aze kuhazaza hanjye, kugira ngo habe mu biganza bitekanye byawe mukiza, nk'uko byanditse mu gitabo cya Yeremiya ibice 29 umurongo wa mbere, aho wagize uti umurongo wa 17: Erega nzibyo nibwira nzabagirira ni amahoro si bibi, kugira ngo mbaremo mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni ku Uwiteka avuga. Magaze kuri iri sezerano kuvuga ko ahazaza hanjye uzabana nanjye. Ndagira ngo urusheho kubana nanjye icyari kibi cyose cy'umwana Satani yapangaga, ndagira ngo nyirukane mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Magaze kuri iri sezerano wampaye, mvuga ngo ahazaza hanjye harakeye, hameze neza ubwo ndi kumwe na Yesu. Dato mu ijuru, ndagushimira kubwo imbaraga z'amaraso ya Yesu Kristo, ndagushimira kubwo ntwikiriwe, ndinzwe ndetse nejejwe, nkashobozwa n'amaraso y'umwami Yesu Kristo. Ibyo mbyemereshejwe no kwizera izina ryawe, nkavuga ko ndi umutsinzi muri Yesu Kristo. Mvuze iri sengesho ribasha gutsinda, ribasha no kwirukana umwanzi n'abadayimoni. Nkuha icyubahiro, nkuha amashimwe. Shimwe Yesu Kristo ku izina ryawe risumba yandi yose. Amena.
byari by'umunsi ndizera ko ifite gufashije nuze kuvana udakoze subscribe kubwira isengesho kandi uzajya usenga uko bikwiriye gutya imana izaguha umugisha kandi uzabasha kugira ngo ukutumize Yesu Kristo uyu munsi ahuri aho uhagaze ibyo uri gukora isengesho ryawe rirusheho kumvwa urusheho no gusubizwa imana ibaho umugisha nugende utavuze amena kandi ugira uti ndarinzwe n'amaraso ya Yesu muri comment twagiye vuba ndabashyiraho groupe ndetse mutwandikire kuri nimero ya WhatsApp iri muri description kugira ngo tubutatu zabashyire muri groupe mujye muhurira mu mutanga ibitekerezo byanyu love you so much. Thank you.